yasanga turi maso igihe cyose yagarukamo se twaba twiteguye. Igitondo icyigisho tugiye kwiga dusoza igitondo twazindukiye hano gifite umutwe w'amagambo uvuga ngo imbuto yo gukiranuka. Atuba twese tugushimire urifuza yuko tuzabana nawe, ariko mwana turifuza ko tumeze nk'imbuto yo gukiranuka, kandi iyo mbuto igakura ikagera ku rugero rukwiriye ngo mu isarurwa ntituzagawe, ahubwo tuzagorora ikamba ry'ubugingo mu izina rya Yesu. Nk'uko umuhinzi asohora imbuto akabiba mu murima, isomo rivuga muri Yesaya mu gice cya 61 ku murongo wa 11 gutya. Yesaya mu gice cyaho cya 61 umurongo wa 11 turi kwigira hamwe imbuto yo gukiranuka. Reka turebe icyo umuhanuzi abivuga. Yesaya igice cya 61 umurongo wa 11. Nk'uko ubutaka bumera umumero, kandi nk'uko umurima umeramo imbuto ziwuhinzwemo, niko umwami Imana izameza gukiranuka nk'ishimwe imbere y'amahanga yose, izina ryawe rihabwa icyubahiro. Turi bwerekeze cyane mu murima, turi burebe ku muhinzi, turi burebe ku mbuto ahinze, turi burebe uko zikura n'uko zera, kandi ibyo bintu muze kujya mubivana mu ishusho y'ibigaragara tubizane mu ishusho y'ibitagaragara. Kuko nk'uko umuhinzi asohora imbuto akazitera mu murima maze imbuto zigakura, niko umwami Imana izameza gukiranuka nk'ishimwe mu mitima yacu. Ndifuza yuko izabibwe muri ibi byumweru bibiri zagera ku cyifuzo umuhinzi aba afite iyo ari gusohora imbuto. Reka tubyibukiranye, iyo umuhinzi ari guhinga ntabwo icyifuzo cye cya mbere ari uko zimera, kuko izimera zose siko zigirira umumaro umuhinzi. Nta nubwo ari uko zikura ngo zirabye zizane imbuto, kuko izabikoze gutyo zose ntabwo ariko zagiye zigira umumaro. Ubundi inyungu ku muhinzi nta nubwo ari uko zera gutyo. Murabizi ko hari izera ariko nubwo zeze ntizizagera imuhira. Mbese si byo? Hari amasaka yera yamara kwera tukuye ameze neza inyoni zikayarya, hari ahungukira mu murima akazamereramo, kandi ibyo ntacyo biba bimariye umuhinzi. Icyifuzo cy'umuhinzi ni uko zera, ndetse zamara kwera bikageza isarura, zikagenda zigahunikwa mu bigega, zigakoresha icyo zagiye zigenerwa, zirarya n'irihimbazwa. Ndetse umuhinzi umwe yasohoye imbuto arabiba, zimwe zigwa ku kara, izindi zigwa mu mawa. Izo zose ntacyo byamunejejeho, ahubwo icyamushimishije nizo yahinze zikera, imwe 100 indi 50, akabisarura akabigeza imuhira. Imana imeze gukiranuka mu mitima yacu. Tugiye kurebera hamwe isomo riboneka mu butumwa bwiza bwanditswe na Mariko mu gice cyaho, ubutumwa bwiza bwanditswe na Mariko mu gice cyaho cya 4 uhereye ku murongo wa 26. Mu gihe turi kureba ku mbuto yo gukiranuka, igihe Yesu yacaga indi migani muri Mariko igice cya 4 uhereye ku murongo wa 26, isomo riravuga ngo, arongera arababwira ati, ubwami bw'Imana bugerera n'umuntu wabibye imbuto mu butaka, akagenda agasinzira, akabyuka nijoro na ku manywa, n'imbuto zikamera zigakura atazi uko zikuze. Umurongo wa 28, ubutaka bwimeza ubwabo, hanyuma ubwa mbere habanza kuba ubwatsi, maze hanyuma zikaba imigengararo, haheruka amahundo afite imbuto. Umurongo wa 29, ariko imyaka iyo yeze, uwo mwanya nyirayo ayitemesha umuhoro, kuko igihe cyo gusarura gisohoye, izina ry'Imana nirishimwe. Nguko uko uruhererekane rw'umuhinzi n'imbuto ze bigenda. Umuhinzi asohora imbuto akazibiba mu murima, ubutaka bukimeza ubwabwo, maze nyuma y'uko imbuto zimeze zigahinduka ubwatsi, zamara kuba ubwatsi zikazamuka, igihe cy'imigengararo kikagera, ndetse bikarenga imigengararo zikagera ubwo zizana amahundo. Ikindi gihe gikurikiraho ni igihe imbuto zimaze kwera, maze umuhinzi akaza agasarura imbuto akazigeza mu rugo. Bene data, nk'uko imbuto yo gukiranuka Uwiteka yifuza kuyimeza mu murima, ingaruka zigenda
ziba kuri ubwo buhinzi zisa n'iziba ku buhinzi bundi busanzwe, aho umuntu asohora imbuto akaziba mu murima, ariko zimwe yaziteramo zikagira ngo yazihambyemo kandi yaziteye. Igihambwe ntikimera, ariko igitero kiramera. Za bigari nyinshi usanga hameze nke. Twaje muri aya materaniro tutari bake, byabaye gutyo mu gitondo na nimugoroba. Uwiteka yifuza kutumezamo gukiranuka, ariko ndatinya ko nk'uko zimwe bazitera zikamera nk'izihambwe n'izizamuke, byaba nimusabire kugira ngo zimere. Ariko mu gihe twifuza ko gukiranuka kumera mu mitima yacu, twibuka yuko hari izimera zarangira zikumira ku butaka, zikizamuka ugasanga zumiye ku butaka, ariko izindi zikazamuka zikaba ubwatsi. Izina ry'Imana nirihimbawe. No mu gihe imbuto ziba zimaze kuba ubwatsi, hari izitageze aho ngaho, ndetse igihe izindi ziba zibaye imigengararo. Zimwe ziba zarapfiriye mu bwatsi, zindi zigapfira mu migengararo. Muribuka ko nko ku bahinzi b'amasaka, hari igihe aho kugira ngo haze nk'amasaka hazamo ibindi bintu bidafite akamaro ku muhinzi cyitwa ingobyi. Hari abantu babizi, maze isaka rikavumba ibitari byo, umuhinzi yabireba bikamubabaza. Ntabwo ariwo mwanzuro aba yarazitereye. Gusa ndashimira Imana ko bijya bikunda ko zibumba ari nyinshi, ariko ntatahiraho, hakagira twihangana tukera bikazageza igihe cy'isarura. Imana ibidushoboze mu gihe twifuza kubibwamo imbuto yo gukiranuka. Bavandimwe, Uwiteka arashaka kumeza gukiranuka mu mitima yacu, ariko dukwiye kuzirikana ko niba kuri buri ntambwe y'umuhinzi hari imbuto zihagwa, byashoboka ko n'iyi imbuto yo gukiranuka Uwiteka ashaka kutumezamo hari bamwe batazayitaho ngo bamenye icyo imbuto ikenera, bagikore mu gihe cyacyo, maze izo mbuto zikure, izo mbuto zizamuke, zive mu bwatsi zigere mu migengararo, zigere ku mahundo bigeze isarura. Mu gihe isarura rigeze ririndira umuhinzi azazisarura zigeze imuhira. Byaba bibabaje zitarumiye ku mayogi, ntizume mu gihe cy'ubwatsi, ntizume mu gihe cy'amahundo, bikazageza igihe imbuto zeze zikaba ariho zipfuza. Turabivuga dukurikije isomo riboneka mu gitabo cy'umuhanuzi Daniyeli mu gice cyaho cya 4. Iyo usomye ku murongo wa 8, tuhambwirwa igiti cyakuze kirazamuka kigera hejuru ku ijuru, cyari igiti cyaragabye amashami agera kure. Kiriya giti cyo muri Daniyeli mu gice cyaho cya 4 uhereye ku murongo wa 8, ubona ukuntu cyari gifite ibibabi byiza, cyari gifite amashami meza, cyari kirimo imbuto nziza, ndetse ngo cyari n'ibyo kurya bihaza. Nyamara icyo giti cyakuze n'igipe ku bwatsi, n'igipe ku migengararo, kikagera igihe cyo kwera, amahanga yose agatungwa nacyo. Inyamaswa zo mu ishyamba zahundagaraga mu gicucu cyacyo, ndetse inyoni n'ibisiga byabaga biguruka mu mashami yacyo. Mbabazi, cyari igiti cyiza, cyari igiti cyiza, cyari cyarakuze neza, cyari cyarageze cyacyo. Inyamaswa zibona igicucu, inyoni zibona aho zigurukira mu mashami, amahanga yose agatungwa nacyo. Nyamara kuba igiti cyakura kikari umwanzuro wacyo wa nyuma, kuko twigiye kuri kiriya giti umurongo wa 11 uteye ubwoba. Iri tegeko ryaratanzwe ngo genda utsinde icyo giti. Kiriya giti giteye ubwoba, kandi iyo usoma umurongo wa 19 kw'iki gice cya 4 cya Daniyeli, uhasanga amagambo umubwiriza wese atanezezwa no kuyavuga, kuko isomo ryaravuze ngo icyo giti ni wowe. Icyo giti ninde? Imana iturinde icyo giti muri aya materaniro. Igiti cyaba cyarakoze urugendo rw'amasaha 2, urugendo rw'isaha n'igice, kije kugira ngo kibe umumaro kucyubakwa, kije kugira ngo kimezwe n'imbuto yo gukiranuka, ariko bikazagera igihe cyari kigeze ngo gisarurwe, maze igiti kikagawa, igiti kigatsindwa, igiti kigakokorwa, imbuto zikanyanyagizwa, maze isomo rikaza rivuga ngo icyo giti ninde? Ushobora kwiyumvaho umugayo watuma utekereza ko waba uri icyo giti, ariko umurongo wa 24 ndawugukomeresha. Ni isomo rivuga ngo kuzaho gukiranirwa, kuzaho ibyaha byawe gukiranuka. Haleluya! Turacyafite amahirwe. Buriya njya mbabwira n'ikindi kimenyetso cyo gukora k'Umwuka Wera. Ijambo ry'Imana nirivugwa ukumva mu mutima wawe hazamutseho kwibaza ngo nakora iki, mbese byagenda gute? Ni ugukora k'Umwuka Wera. Ni ikimenyetso cy'uko ijuru rikigutegera ibiganza. Niba wumva waba uri igiti kigawa, kiri kwera ibitari byo, cyahagarariye hamwe n'igikomeze kuzamuka muri iki gitondo, kuzaho ibyaha byawe gukiranuka, maze
ukora imirimo Uwiteka gusaba gukora, ahari wenda Uwiteka yazakugororera amahoro, izina rye nirishimwe. Bavandimwe, iyo tubwiriza mu materaniro nk'aya mu gitondo na nimugoroba, tuba twumva dusaba Uwiteka ngo atuvomerere, natwe tuvomera abandi. Ariko icyifuzo nyamukuru ni ukugira ngo imbuto yo gukiranuka imezwe mu mitima y'abumva ijambo. Maze Pawulo ari kwandikira Abikorintho urwandiko rwa mbere mu gice cya 3 ku murongo wa 6 aravuga ati, ni njyewe wabibye imbuto, maze Apolo araza arayivomera, ariko aravuga ati Uwiteka niwe wazinejeje, izina ry'Imana nirihimbazwe. Nubwo tuvuga umuntu agakoresha imbaraga akumva urugero rwose rwaza yarutanga, nta ruhare tubigiramo ngo zimere. Imbuto yo gukiranuka ni Yesu uyimeza, twebwe turarima, Apolo akavomera. Ndi hano mbiba nzi ko hari abazamurikirana igihe nzaba ntahari kugira ngo izo mbuto zivomerwe, ariko nimureke duhange amaso Kristo niwe uzimeza, izina rye nirishimwe. Pawulo yaravuze ati, ari njyewe ubiba ntacyo maze, ari na Apolo uvomera nawe ntacyo amaze, ari Louise ari abakurikiraho ntacyo tumaze, gusa twe turi abakozi mu murimo w'Uwiteka. Ariko isomo rikongera rikavuga ngo namwe nabande muri umurima w'Imana n'inzu yayo, izina ry'Imana nirihabwe. Muri umurima w'Imana ni mwebwe Imana ishaka kumeza nk'imbuto yo gukiranuka, ariko ngo nimara kumera ikure, nimara gukura izamuke igenda igere hejuru, n'igihe zaba zeze, n'igihe ijuru ryaba ribona ko warwanya intambara nziza, ukomeze ube maso ku bugingo bwawe kugira ngo bigeze igihe cy'isarura. Haleluya! Iyo umuntu apfuye ziba zisaruwe, iyo impanda y'Imana izavuga zizaba zisaruwe. Bene data, mukomeze kuba maso ku bugingo bwawe, ngo imbuto yo gukiranuka yabamejejwemo ntipfe ubusa. Haleluya! Ndagira ngo turebe ibikenerwa kugira ngo imbuto zikure zimere neza. Murabizi no ku buhinzi n'ibisanzwe, ikintu cya mbere imbuto ikenera ni imvura. Ni iki? Mbese imbuto zaterwa imvura itagwa zikamera? Ntabwo bishoboka. Ikintu cya mbere imbuto ikenera ni imvura, kandi ndashimira Imana isomo ryiza dufite riboneka muri Yoeli mu gice cyaho cya 2 ku murongo wa 23. Ndabararikira gushaka iryo somo mu gihe turi kubwirwa ko icyo dukeneye imbuto yo gukiranuka imere mu mitima yacu ari imvura. Reka turebe icyo Uwiteka dusezeranira muri Yoeli igice cyaho cya 2 ku murongo waho wa 23. Ni isomo rivuga, noneho munezerwe bantu b'Isiyoni mwe, mwishime, Uwiteka Imana yanyu ibahaye imvura y'umuhindo ku rugero rukwiriye, kandi ibavubiye imvura y'umuhindo n'iyitumba mu bwa mbere, izina rye rihabwe icyo. Ndashimira Imana ko yasezeranye kuduha imvura, ndetse ikadusezeranira kuduha imvura y'umuhindo, ikadusezeranira kuduha imvura y'itumba. Maze umuririmbyi w'indirimbo ya 258 twaririnda akabimenya, yamara kubimenya akibutsa isezerano, akavuga ngo wasezeranye kuduha imvura, ndetse imvura y'umugisha. Iri sezerano agabanya yuko ryaturutse mu ijuru. Abari muri iri teraniro turariramya, ni isezerano ry'Imana niyo yavuze ngo nzabavubira imvura y'umuhindo, mbari imvura y'umuhindo n'iyitumba mu bwa mbere. Iyabivuze ntibeshye izabisohoza. Ubwo tubikeneye imbuto yo gukiranuka imere kandi ikure, Uwiteka duha imvura. Ntabwo ari imvura yindi nk'ijya igwa tubona, ahubwo ni imvura y'Umwuka Wera. Yaravuze ati, nimunkunda muzitondera amategeko yanjye, nanjye nzasaba Data abaha Umwuka Wera. Haleluya! Imana yadusezeraniye imvura y'Umwuka Wera. Iyo iguye mu mutima imvura iramera, iyo mvura iri kugwa imbuto irazamuka, iyo mvura ihari ntabwo zihera mu nzira, zirakura zikera zikageza igihe cy'isarura. Twari dukwiye kwishyuza Imana amasezerano, tukayibwira tuti duha umugisha, turifuza umugisha uvuye iwawe mu ijuru, nyaboneka wuduhe. Uyu muririmbyi yaravugaga ati, wasezeranye kuduha imvura y'umugisha, yitugoborera uyu munsi kuri impande zose. Haleluya! Ndifuza ko mugiye gusoma namwe byaba icyifuzo cy'imitima yanyu, mukabwira Data wa twese muti wasezeranye kuduha imvura, ni imvura y'Umwuka Wera, mukamubwira muti turayifuza uyu munsi, sohoza ibyo wavuze. Ndetse icyariduha uyu munsi, Imana yacu tubabarire iyiduhe. Yasezeranye ko izaduha Umwuka Wera, ikamuduha mu imvura y'umuhindo, ikamuduha mu mvura y'itumba. Kandi icyo ni cyo cya mbere gikeneye kugira ngo imbuto imere, n'icyo imbuto ikeneye kugira ngo imbuto ikure. Kandi nubwo imbuto zikenera imvura, niko zikenera n'izuba. Mbese si byo? Ntabwo imvura yonyine iri ihagije, imvura yonyine ikuwe ntabwo zagera igihe cy'isarura ngo zikomere,
ahubwo imvura igomba gusimburana n'izuba. Haleluya. Yesu araza ahagaze i Yerusalemu muri Yohana igice cya 8:12 arahamya ngo ni igihe cyo w'isi, ndetse atumurikira ntabwo azagenda hehe mu mwijima. Dufite ubufasha kuri Mwuka Wera kugira ngo imbuto zimere. Dufite ubufasha twemerewe na Yesu wavuze ati ni inzira y'ukuri n'ubugingo, agahamya ati ni njye mucyo w'isi, nguwo zuba ryo gukiranuka, mucyo dukeneye. Nimureke n'igihe tuzaba tutari buzindukire hano ngo dukurikirane amateraniro nka gutya, n'igihe tuzaba tutari bugorobereze mu nzu y'Uwiteka, tuzanire mu mazu yacu, tuzanire mu mitima yacu, tuzabivugira aho dukorera, tubwire Imana tuti wasezeranye imvura turayifuza ngo imeze gukiranuka mu mitima yacu, wasezeranye kuzatubera umucyo tumurikiye kugira ngo gukiranuka kumere mu mitima yacu. Ibinyoma byagiye bibaho, abantu bakumva ko Imana izarumva bagiye mu mugezi amazi akabajyaho, abantu bakumva ko Imana izarumva bagiye mu bihanamanga, ndetse bagiye bajya kwishakira mu mashyamba za Kanyarira n'andi mashyamba yamenyekanye. Bababwire ntabwo yadusiga mu midugudu aho dutuye ngo ijye kubana n'inyamaswa mu ishyamba, ntabwo ari byo Yesu yamenera amaraso. Igihe cyose aho uzayisengera uzizere tukumvise. Haleluya. Nizadusiga mu rusengero aho duteranira ngo ijye ku misozi aho abantu bajya kwishakira, oya, aho uri hose ujye ubwira Data wa twese kandi wizere. Haleluya. Uwiteka atumeze n'imbuto yo gukiranuka. Kandi ndagira ngo mbabwire ko kwihana ibyaha, icyo Yohana yabwirije Yesu akakibwiriza, intumwa zikakibwiriza, nabivuzeho cyane muri aya materaniro, nibwo buryo bwo kugira ngo imbuto zimere. Kubwo kwizera imbuto yo gukiranuka iramera. Ariko nk'uko Petero yanditse mu rwandiko rwe rwa 2 igice cya 1:5, irindi somo twaboneye hamwe muri aya materaniro riravuga ngo kwizera mukongereho iki? Ingeso nziza. Imbuto zizamuke zive mu bwatsi zigere mu migengararo. Ndetse Abayobora 12:14 mu gihe umwete wo kwezwa no kubana n'abantu bose amahoro, utejejwe ntabwo azabona umwami Imana. Imana irashaka ko dukura mu by'umwuka tugatunganywa, bikagera igihe cy'imigengararo, imbuto rwose ziri kugaragara, bikagera igihe cyo kwera, tugakomeza kwinginga Imana no kuba maso, bikageza igihe cy'isarura ngo tuzagorerwe ikamba ry'ubugingo. Ngiye gusoreza ku isomo riboneka muri Yoweri mu gice cyaho cya 2 ku murongo wa 25. Ni isomo ry'isezerano ryiza nshaka kubaraga nk'abantu bazindukiye muri aya materaniro. Njya mbona abantu batajya basiba, babonetse iminsi yose, nabo bari bafite impamvu zabatera kutaboneka nk'uko abandi zabonetse, ariko bene Data kwitanga kwanyu, umuhati wanyu si ubusa ku mwami. Haleluya. Ndakomeza kubasabira n'inginga Data wa twese ngo abameze nko gukiranuka. Isezerano ryo muri Yoweri igice cya 2 umurongo wa 25 riravuga ngo nzabashumbusha imyaka yanyu inzige zariye, iyo ariwe n'uburima, iyo ariwe n'ubuzukira, iyo ariwe n'akagungu, zagabo zanjye zikomeje nabateje. Uwiteka asezeranira kudushumbusha imyaka yacu inzige zariye, izina rye rihimbazwe. Hari imyaka inzige zariye muri iri torero, abantu bakoraga umurimo w'Imana mu buryo bukomeye, basengaga tugafashwa, babwirizaga tukanezerwa, maze iyo myaka yari igeze igihe rwose wanabona ko yeze, inzige zirayirya, ariko Uwiteka ati nzabashumbusha imyaka yanyu inzige zariye. Haleluya. Yariwe n'uburima, yariwe n'akagungu, yariwe n'ubuzukira, Uwiteka yiteguye kudushumbusha, izina rye rihabwa icyubahiro. Ndagira ngo mbwire abantu baje muri iri teraniro ko iyo umuntu agize intege nke, ko iyo umuntu asohotse muri iri torero, Imana yaguhaye n'uzisohokana, uzisigaye zigatoragurwa n'abantu. N'iki gikorwa twimirije imbere ejo bundi cy'ibirundo, reka mbabwire ikintu cyabaye. Ukurikije umuyaga wabaye ku bwa COVID-19 mu itorero, ukareba ibiti byari byeze byagiye, bene Data wakumva ko umurimo ugiye guhungabana birangiye. Ariko niba hari igihe itorero ryageze ku ntego, ni mu gihe ibyo byari bimaze kuba. Haleluya. Ibyo byose bitubishirira yuko ntagira itorero ryubakiye ku muntu, ahubwo ni irya Kristo waryitangiye. Haleluya. Bene Data nimureke, nubwo turi iyo myaka yacu turi kuvuga inzige zariye muri ubwo buryo, ariko hari n'iyacu yoru. Hari abantu bari bafite intambwe bamaze gutera mu by'agakiza, ahari wenda batangiye kuba abanyamuntu, ahari wenda batangiye kuba abanyemuwe, ahari wenda batangiye guhindura imvugo bagifite imvugo nziza, maze iyo myaka inzige zirayirya, umuntu akazisanga icyatsinda agakiri kumutsinda. Inzige ziba zabiriye, kabungu ziba zabiriye, ariko Uwiteka bidushumbushe
no kubw'ubwitange bwo kuza muri aya materaniro bene data. Ni isezerano rye ubwo yavuze ati nzabashumbusha imyaka yanyu nzigeza hariye, nimubisubiremo, nimwongere mubitekereze, nimurebe ku mashami yose byari byezeho, niba hari icyakurukira ngo bikaba biguhumurira, dushima Imana. Ariko niba hari ibyaguhumuriraga bikaba bisigaye bikurukira, niba hari ibyo gukiranuka usigaye warashimuje gukiranirwa, usaba Uwiteka gushumbusha imyaka yawe nzigeza hariye. Haleluya. Umwuka akomeza abasabira ibyiza kandi imbuto zimere, imbuto zikure kubwo kwezwa, byo kugwa mu nzira bigeze igihe cy'isarura. Mbibasabira ibyifuzo mu izina rya Yesu, amen. Gihe cyiza cyo gusenga, by'usoreza amasengesho ku Uwiteka ntahemuka, aratwiteze baduhiye. Ineza yawe n'ubuntu bwawe biraduhagije. Mwami wacu ushimwe cyane. Turagushimira uburyo waturinze igihe cyose twazaga muri aya materaniro, igihe twatahaga wagendanaga natwe. Mukecuru wituye hasi wamuramije amaboko yawe. Tunejejwe no kuba muri aya materaniro turi kumwe nawe ku musozo, uhererwe icyubahiro. Hari abagiye batezwa indwara ariko bagahaguruka bakamasha, warakoze kubabera ibyiringiro. Hari abari bagifite impamvu, ubakurira inkomyi mu nzira, izina ryawe ririhimbazwe. Hari ijambo navuze mu ntege nke ukaryumvikanisha mu mbaraga, izina ryawe rihabwa icyubahiro. Twari dupfukamye dusenga buri wese atatura izina rye, ahubwo yatura irya mugenzi we. Ndagushimira ko Daniel yabikoze ukamwumva, Mose yabikoze ukamwumva, nayo dusengeye hano yumve. Kandi abana bawe batizirikane ubwabo, buri wese akazirikana uwo bapfukamanye, ibyo yamusabiye nawe ubimuhe. Uri Imana igira neza, maze ngo kubw'ayo materaniro hari igihinduka mu mibereho yacu, hari igihinduka mu nshingano zacu, ngo bizasoze turazwe ubugingo buhoraho. Uduherekeze, komeze utuganirize, komeze udutunganye, imbuto zivomere, ntizimere gusa ahubwo zizere, bizageze igihe cy'isarura. Bene data duha amahirwe yo kubonana, tuzagushima, kandi iherezo niribiri tuzabonanire mu bwami bwawe, mu izina rya Yesu. Yesaje yasanga twiteguye, yasanga turi maso, igihe cyose yagarukamo se twaba twiteguye.